cya 95%, aba bakinnyi bagomba kubanzamo mu ikipe ya Rayon Sport bari bahagaze neza, bahagaze bwuma, bahagaze bukwasha. Uburyo rero umutoza ari gutondeka iyi kipe ni ubuhe buryo? Ari gufata ikipe igomba kubanzamo abadefanseri bagakina kuri ya kipe ya kabiri. Défense izabanzamo mu ikipe ya Rayon Sport irimo irakina kuri irimo irakina iri kudefanda ikipe ya mbere. Muri make barimo barakina adversaire wabo yabaye ikipe ya mbere, noneho bo bakaba mu ikipe ya kabiri kugira ngo barebe ubuhanga bwande bw'abanyezamu, kugira barebe ubuhanga bwa défense, barebe n'ubuhanga bw'abanyezamu. Noneho barangiza bagafata uwa munyezamu uzabanzamo mu ikipe w'umusimbura, akaba ariwe ukina inyuma y'abo badefanseri, akaba ariwe ukina he inyuma y'abo badefanseri. Noneho umutoza yarangiza agafata ikipe B, ikipe B ikataka cyane, noneho agafata ba bataka nabo b'abahanga, akaba aribo bo mu ikipe A, akaba aribo bataka ikipe B. Noneho yarangiza agafata ya kipe itazabanzamo, agashyiramo n'ubundi umunyezamu Idrissa Koyate kugira ngo naho arebe uburyo ari buze kwitwara. Idrissa Koyate rero yitwaye neza, akora save zikomeye cyane, kuko urumva Idrissa Koyate nta défense ari kuba afite. Kuba rero adafite défense, égale ko ibitego biri kumugeraho byihuse. No kuba ibitego biri kumugeraho byihuse, égale ko bari kumubona, bari kubona uburyo ashobora guhagarara mu izamu. Ndakurahiye ngo ubwije ukuri, uyu Idrissa Koyate mbonye nonaha, uyu Idrissa Koyate mbonye muri iyi ballon, uyu Idrissa Koyate mbonye muri uyu mupira, uyu Idrissa Koyate mbonye muri iri joro, azaba aca impaka, azaba arimbura, azaba arindimura. Uyu ni mubi cyane, ni isasu azaba yica, ni mubi cyane Idrissa Koyate. Noneho tugende kuri défense y'ikipe ya Rayon Sport. Kugeza none uretse Youssou Diaye urimo uraburamo, bari batubwiye ko ari buze tunagera hano mu Nzove, abana batubwiye ati Youssou Diaye na Fall Ngagne bahageze, ariko tuza guporopoza, turacekinga neza, dusanga ntabwo bigeze bagira ute baza mu myitozo. Ariko amakuru ahari, perezida w'ikipe ya Rayon Sport avuze, muribuka mbabwira ngo perezida yatangaje avuga ko abakinnyi be bazagera he, bazagera hano, avuga yuko Bigirimana Abedi azagera mu Nzove hari kuwa gatanu, mbabwira ko azaza ari ku isabato, icyo gihe yaraje. N'ubundi perezida aratangaje, aranyibwiriye ngo ati muhumure, ati ku munsi w'ejo Abanyesenegare bari bugere he, bari bugere i Kigali. Abanyesenegare burya ntibaragera i Kigali, bari bugere i Kigali, bari bugere i Kigali ku munsi w'ejo. Ubwo kuwa gatatu ntabwo bazakina umupira wa hariya Ngoma, ariko bazaherekeza Rayon Sport. Nimubabona hamwe na Rayon Sport, muzavuge ngo kuri Hot News twari twabivuze, kuri Hot News twari twabivuze. Ni imyitozo ikomeye cyane, umutoza Afahmia Lotfi ubona kabisa ko arimo arakora akazi katoroshe. Uwo niwe wa mukinnyi mushya, uyu nguyu urimo uragenda tujye turi kubereka, wambaye jezi isukwe, uwo wambaye jezi irimo umweru, uyu wambaye jezi y'umweru niwe mukinnyi mushya waje ku kamoto, ntitwamwitaho. Naho ubundi ni umukinnyi mushya wari umanutse mu ikipe ya Murera, isaro ry'i Nyanza, igikanu cy'imfizi. Rero ni imyitozo ikomeye cyane, ni imyitozo iri kurangwamo ishaka n'ubutwari, ni imyitozo ubona ko ihambaye. Umutoza wa fitness Ayabonga Rebetsa ntawaje, impamvu ataje ntayo tuzi, ariko nubwo ataje, ibyabereye hano mu Nzove bro, ibyabereye hano mu Nzove my big brother, ni agashya, ni agashya. Hano hakozwe imyitozo ikomeye cyane, imyitozo irimo ubuhanga, imyitozo ubona nyine ko nawe ubwawe uvuga ati kabisa iyi ni imyitozo ikomeye cyane. Iyi ni Murera rero, isaro ry'i Nyanza, igikano cy'imfizi. Ese nawe uri umureyo? Niba uri umureyo wa nyawe, niba uri umureyo wa nyawe, kurikirana ino video yose uyirangize, ariko unibuka gukanda subscribe. Rero niba unashaka.